reka nkushimiye nkwifurize kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe ho hagiye hatandukanye amakuru aremeza yuko fdereri ifatanyije na rud runana bashatse kwisubiza agace ka rugari bakakura imbega yiruka umutwe wa M23 wahaye igasopo ingabo za repubulika haranira demokarasi ya congo zifatanyije na fdereri rud runana n'imitwe itandukanye ya nyatura kubera ubushotoranye mu butumwa umutwe wa M23 arme Revolutionnaire congore washyize ahagaragara kuri uyu wa 21 wwe buvuga ko mu gitondo cyo kuri uwa wa kabiri fardes ifatanyije n'imitwe nka fdll rud nyatura n'indi mitwe itandukanye ya mayimayi bagabye igitero mu gace ka rugari gaherereye muri teritwari ya rucuru gakagenzurwa na M23 bivugwa ko ari fdlr yashakaga kukigarurira kuko hahoze ibirindiro byabo ndetse bari bakoranyije iyo mitwe yose kugira ngo babafashe muri ubu butumwa emuventuro ivuga ko iki gitero cyishe umuyobozi w'aka gace ndetse kikanakomeretsa bikomeye umuhungu we umutwe wa emuventuro wa aromere volisiyoneli congole wikanangirije bikomeye fardesi uvuga ko utazakomeza kurebera no kwihanganira ubu bushotoranyi ndetse ko ugiye gufata ingamba zikomeye zigamije guhagarika ubu bushotoranyi arme revolutioneir congore m ventroa itangaje ibi mu gihe guhera ku itariki ya cumi na karindwi werwe bibiri na makumyabiri na gatatu yari yongeye kuva mu bindi bice muri teritwari y'amasisi na rucuru mu rwego rwo kubakiriza imyanzuro ya rwanda na nayirobi igamije guhagarika imirwano no gukemura amakimbirane binyuze mu biganiro amakuru dukesha abanyamakuru bari muri teritora y'amashyitsi na Rucuru bavuga ko nubwo emuventuro ikomeje kugaragaza ubushake bwo gukemura amakimbirane binyuze mu nzira y'amahoro ingabo za faradesi n'abafatanyabikorwa bazo barimo efudereri rudurunana nyatura cms episirasi n'imitwe itwaje intwaro irimo n'iy'abacancuro bakomeje kwitegura imirwano aya makuru akomeza avuga ko farides ikomeje gukubita agatokiku kandi ivuga ko izakomeza kurwana na M23 ndetse uko byagenda kose igomba kwambura uyu mutwe uduce twose wigaruriye muri teritwari ya rucuru na masisi binyuze mu ntambara ikayisubiza aho yaturutse ivuga ko ari mu rwanda mu kiganiro yageranye na rwanda tribune kuri uyu kabiri majori uburingoma umuvugizo w'emuventurungu bya gisirikare yabuze ko emuventurung ifite ubushobozi bwo gukomeza kwirwanaho no kurinda abaturage igihe cyose farde n'abafatanyabikorwa bayo bakomeza kuyigabaho ibitero muri repubulika ya demokarasi ya kongo bisa nk'aho bitangiye guhindura isura ku buryo bishobora kuzaba ibikomeye cyane birenze ibyo dutekereza turasaba amahanga gufasha drc gushyikirana na emuventurungu jean piere lafarine abwira abanyekongo amahanga akomeje guhamagarirwa kwitabira igikorwa cyo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo nk'uko jean piyeri lafarine wahoze ari minisitiri w'intebe w'ubufaransa abishimangira mu ijambo rye yavugiye i Kinshasa uyu mugabo wahoze ari minisitiri w'ubufaransa lafarine yavuze ko yumva ko ibintu byifashe nabi mu burasirazuba bwa drc kuri uyu wa makumyabiri mirongo irindwi na makumyabiri na gatatu ubwo yari kinshi asa yahamagariye umuryango mpuzamahanga kugira uruhare rwose mu kugarura amahoro muri iki gihugu uyu mugabo yagize ati bitewe n'ibyago abaturage ba kongo bakugena byo kubera imirwano y'inyeshyamba na farde turasaba umuryango mpuzamahanga gukora ibishoboka byose kugira ngo iki gihugu kibone amahoro nk'ibindi bihugu ibi yabigarutseho nyuma yo kungurana ibitekerezo ku kibazo cy'umutekano muke kibarizwa mu burezazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho yagiranye ibiganiro n'abaperezida bombi b'inteko ishingamategeko ya kongo maze bakemeza ko umuryango mpuzamahanga ugomba kubigiramo urukare yakomeje avuga ko abaturage bamaze kugwa muri iyi mirwano ihanganishije intare za muve n'ingabo n'ingabo za leta aho yavuze ko bikwiye ko hagira igikorwa kigaragara gikorwa n'amahanga kugira ngo umutekano ugaruke muri aka gace yongeyeho ko bashaka kwereka kongo ko ibibazo ifite byitaweho n'umuryango mpuzamahanga kandi ko bizatanga umusaruro uyu muyobozi yabigarutseho ubwo yaganiraga n'abayobozi muri Kinshasa akabahumuriza ababwira ko nawe bari kumwe bityo ko bagomba gusaba ko ibi bibazo bya kongo byakitabwaho mu nzira ya diporomasi perezida kisekedi arabogozati mwaranshutse none muri ku perezida kisekedi wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo yaneguye abamubwiye ko yashyizeho ibihe bidasanzwe eta de siege muri norukivu na ituri ntibigire icyo bimara ababwira ko atari we wahimbye ubwo buryo ko ahubwo ari bo bamugiriye inama uku guterana amagambo k'umukuru w'igihugu n'abagize guverinoma ndetse n'abandi n'abandi bagiye bafite ukuboko gukomeye mu buyobozi bw'iki gihugu byaturutse kuko eta de siege yarashyizwe muri kariya gace nyamara bikaba nta musaruro byatanze ahubwo intambara ikongera kuzamura umurego hagati ya muventruwa n'ingabo za leta fardes ni kenshi kandi hakunze kumvikana amajwi yavugaga ko kuba aka gace kayoborwa n'igisirikare ntacyo bimaze ndetse bakanashinja uyu mukuru w'igihugu kuba yaratekereje nabi ajya gushyiraho ubu buryo bwo kuyobora muri aka gace hifashishijwe igisirikare aho kuba abasiviri abaturage kandi bo muri kivu y'amajyaruguru bamwe bigeze gushaka gukora imyigaragambyo bamagana etat do sieje bavuga ko nta kibamariye bityo ko igomba kuvaho ubutegetsi bugasubira mu maboko y'abasivile uyu mukuru w'igihugu rero mu kiganiro yagiranye n'abayobozi yababwiye ko bakora ibintu babona bitangiye kugira ingaruka nziza bakemera ko ari bo babikoze nyamara byagira ingaruka mbi ugasanga babyigurukije bityo aboneraho no kubabwira ko bagomba kujya bishimira ibyo bakoze byaba bibi bakabikosora aho kwihunza ibyo bakoze perezida kisekedi yabwiye ababambari be kuri wa 17 cmii 2023 ati mwarancutse dukoresha etat de siège kuko atari ubuvumbuzi bwanjye none mutangiye kunyigarika ngo natekereje ibidahwitse yongeyeho ati mwemere rero ko ibitekerezo byanyu ari byo byatsinzwe kuko ari byo nashyize mu bikorwa hagati aho kandi perezida kisekedi yibasiye ubwongereza kubera u rwanda perezida wa repubulika demokarasi ya kongo felix kisekedi yibasiye guverinoma y'ubwongereza avuga ko yanze kwemeza ko u rwanda rufasha umutwe witwaje intwaro w’Intare za emuventuruwa rukanakorera ubwicanyi mu gihugu cye kisekedi mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru Jenny furanagan watimus yavuze ko ubwongereza buri kwirengagiza ibyo igihugu cye kirega u rwanda kandi ngo biterwa n'amasezerano y'abimukira n'ubufatanye mu iterambere ibihugu byombi byagiranye muri mata bibiri na makumyabiri na kabiri perezida wa diars yavuze ko nubwo ubwongereza nta cyo buvuga ku mutekano muke uri mu gihugu cye buzi neza impamvu yawo ati ni gute igihugu gifite indangagaciro zikomeye nk'ubwami bw'ubwongereza gishobora kwirengagiza ibyo kizi nk'ibyo uyu mukuru w'igihugu yavuze aya magambo nyuma yaho umunyamabanga w'ubwongereza ushinzwe umutekano w'imbere minister suela braveman agiriye uruzinduko mu rwanda aho yari yaje gusura by'umwihariko amacumbi yabimukira wo mu gihugu cye ibihugu byinshi bikomeye ku isi birimo leta zunzu umwe za amerika ubufaransa ubudage n'ububiligi byemeje ko u rwanda rufasha 23 kandi rwohereje mu buryo butemewe ingabo mu burasirazuba bwa diarc gusa rwo rwabihakanye kenshi rugasobanura ko bibogamira ku ruhande rw'igihugu cy'abaturanyi